##466366#. Iyi kode ubundi bayita ibyihisho bya telefone. Iyi kode ifungura testing menu y'ibanga ikwereka imiterere ya batiri, amakuru arambuye ya WiFi n'ukuntu connection cyangwa se connection yawe yifashe. Icyitonderwa: iyi ikora kuri Android zikoresha microchips zimwe na zimwe nka Samsung zose. ##002#. Iyi bayita umwami w'umutekano. Urakanda ####002#, ubundi wemeze aho ushaka. Iyi kode ishyira umutekano kuri telefone yawe cyangwa se kuri simukadi yawe. Iyi igufasha kureba nimba telefone yawe itumvirizwa. Mu yandi magambo, igushyiriraho umutekano, kandi twese turabizi yuko nta muntu ukunda kumvirizwa. *#21#. Turasubiramo: *#21#, ubundi ukemeza. Iyi kode ikwereka niba hari indi nimero ihabwa forwarded ku majwi, amapaje, ubutumwa, ubwo ndavuga SMS cyangwa amakode yo muri telefoni yawe. Ni nziza, wayikoresha kandi yakugirira akamaro. *#06#. Iyi kode ni akasamutwe, ikwereka serial numbers cyangwa se imibare ya telefone yawe. Ukiyigura ihita ubikanda, kuko buri muntu wese uyikoresheje ahita abona nimero yihariye ya phone igihe yibwe. Ifasha kuyifunga cyangwa kuyishakisha niba yibwe. #0#. Iyi telefone ni iy'ingenzi cyane, cyane cyane ku bantu bagura telefone zakoze cyangwa se n'inshyashya. Iyi igufasha kureba nimba telefone ugiye kugura ibirimo byose bikora neza. Ndavuga application, system zayo, ama RAM, ko byose bigenda neza ndetse bikora. #00, no, #0#, ubundi ugahita wemeza, igahita ibikwereka. Okay. #0#. Iyi telefone ni iy'ingenzi cyane, cyane cyane ku bantu bagura telefone zakoze cyangwa se n'inshyashya. Iyi igufasha kureba nimba telefone ugiye kugura ibirimo byose bikora neza. Ndavuga application, system zayo, ama RAM, ko byose bigenda neza ndetse bikora. #00, no, #0#, ubundi ugahita wemeza, igahita ibikwereka. Okay.